tuza gusa naho tutumvikaniye kuko iminsi yigiye imbere gatoya babandi bajugunwaga twarabirebaga abatekereje statut twarabirebaga noneho wakirebaga akiri aka kikamwiyereka nk'inzoka akakibona akavuga ati iyi ni inzoka uwo nguwo ntabwo yuzuraga umwuka wera Uwabonaga icyo kintu kije akatura ati iyi ni inzoka we ntacyo yahabwaga yego we yabaga ari umupinganyi noneho ndi wakibonaga nawe akabona ni marayika Yareka twongere tubasuhuze inshuti zacu abavandimwe barabagira na Family TV aho muhereye hose. Uretse ko ntabwo ari bagira Family TV gusa kuko ibigano byacu bijya bica no ku yandi mashini atandukanye nka Yobokamana TV, Rugendo TV, Sezerano TV ndetse na Bwiza TV ko ibigano binyura hano ni ibigano bi constructive byubaka niyo mpamvu n'amashini yandi ajya bikoresha. Rero aho muri hose bari mu Rwanda biya rwose mu Rwanda bari muri Afrika cyari cyane inshuti zacu ziri mu gihugu cy'u Burundi rwose bari ingozi mujya mutubwira bari kugitega ya mu rwa politike abari Bujumbura ndetse we no mu bindi bihugu nka za SADC twakubagirwa bari Burayi hari muri za France za Belgique no muri Aziya muhari turabizi hari muri za Korea y'Amajyepfo Amerika muhari turabizi na za Brazil yewe na Canada mu mpande zitandukanye turabasuhuje rero turarabagirana twebwe niyo siroga yacu niyo ndirimbo yacu impamvu turabagirana nuko umucyo waturasiye kandi rero turava mu bwiza tujya mu bundi niyo mpamvu mubona nyine ubwiza wabwiyongereye ni Christophe nkuko bisanzwe ariko murabona ko ikipe yagutse ariko mbere ko nese tubabwira iby'ikipe yagutse n'uburyo kurabagirana bikomeje kwiyongera Pastor François Musanganywe nawe arahari abasuhuzaho nanjye ndasuhuza abatwumva kuri rabagirana na Family TV amahoro y'Imana rwose abane n'abo bantu batwumva kandi bajye barushaho guhamagara n'abandi ko gukurikira iyi televiziyo yacu kuko hari umucyo mwinshi yego hari umucyo mwinshi Pastor rero kugira ngo dutangire ntibadufasha kwirageza Imana ko ndozi Imana ikadufasha mu rugendo tugiye gukora birakwiye cyane dufashe rwose isengesho dutangize isengesho Imana Data turagushimira ubuntu bwawe ubuntu butagira akagero ni amashimwe kuva uyu munsi kuba twongeye guhurira hano kugira ngo nanone twongere tuganire n'abantu batuye isi yose kugira ngo nukuri umucyo w'ubutumwa bwiza ubatambikire rero uyu munsi twongeye kugaruka kugira ngo dutangire iki kiganiro tugiye kubona ubuhamya bwinshi kandi ubwo buhamya turazi neza ko buri bukize abantu benshi rero mana muri aka kanya umwuka wera yikorera imirimo umwuka wera aze amurika imitima y'abantu badukurikiye kugira ngo akaga satani yashyize kuri iyi si karangire kandi imitima y'abantu iki rero data muri aka kanya ubuntu bwawe bukomeze bukore iki kiganiro kibe ikiganiro gikomeye ku buryo buri wese uri bucyumve ahita ahindukira akaba mu mwijima akinjira mu mucyo urakoze rero data icyubahiro n'icyasezeze neza mu izina rya Yesu amen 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 ya tutatsinze rero reka dukomeze n'undi tutakomeze kubicisha amasiko hari umuvandimwe unyegereye hano mubona no umuntu w'Imana ukomeye ariko abantu bakurikiranye ikiganiro cy'ubushize hari ibiganiro by'ubushize ngira ngo mwarabibonye yarivugiye ngo nawe ararabagirana muvandimwe cyarabagirana ndacyarabagirana
Yego. Cyane aho rwose ko bikeneye ko bwirwa sho kwengera. Yego. Ubwo mwize ibyo mu bundi. Njye mu muri rwose. Okay, hari abantu bakunye bwa mbere rero. Mutwibwire amazina ya muri bande. Ndeka mane basuhuze abadukurikiye ndabashuhuje mu izina rya Yesu. Kandi abifuza kurabagirana. Amazina yange nitwa Mutsinda Shyaka Toneste. Aba narakiye Yesu umwami n'umukiza wanje. Aba ndo mwana w'Imana. Ndarabagirana nkuko nabagwi n'ubushinwa ndakirabagirana. Mbaye duhana umugisha kuno munsi. Abantu bakuse bwa mbere bati cyamaye. Tumuyobozi nawe yaje kuri abagira Family TV Mutsinda Shyaka umwe wayoboye. Niwe. Ntabwo ari we nuko twiteranwa. Ariko abantu bariteranwa. Yego. Je n'ai pas de sens. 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 Ariko sinzi n'imbere ariko bimeze. N'imbere ko bimeze? N'ukuri. Yego. Umucyo wa Kristo. Nange waramurikiye. Amen. Mfite umunezero mwinshi cyane ntigeze ngira. Yego. Ndarabagirana rero. Nitwa Musonera François. Yego. Nkondo umugabo. Mfite umudamu. Twabyaranye abana 13. Abana 13. Abahungu barindwi n'abakobwa batandatu. Bose bacyariho? Bose bariho. Imana ishimwe rwose. Cumi na batatu? Cumi na batatu. Kuri mbizi ukiri muto se. Banza hari ariko tubaza kutuganiriza. Banza hari ibintu bya kuboneza urubyaro wapi? Nta byari bihari, twarihutaga cyane. Twarihutaga. Ya Imana ikwice se. Yego. Ndumva harari ibyo ngibyo. Ibindi turagenda tumenya. Gusa ndasuhuza abaduteze amatwi n'abatureba. Yego. Kuko nzi ko turebwa na benshi. Kandi baba bafite amatsiko yo gushaka kumenya gukiranuka. Nyako. Yego. Urera kabari nayo ntego twicaje aha Yesu aduhana umugisha. Amen amen. Hajya ngo izina ni rihe wende se rimwe bakurikirana ku bakarifata mutwe. Rimwe. Izina rimwe. Musonera. Musonera. Ndabihagije. Yego. Wende se turi kumwe na Musonera cyangwa se arakomeza yivuge uko tugomeza guhana amajambo no gusangira ubuhamya. Rero murakoze cyane rwose tuhaye ikaze Mutsinda Shyaka y'ubushize rwose ikiganiro cyawe cyafashije abantu benshi bamwe baratangara bamwe baduhamagara ati ni ibiki hari n'abandi bavuze ati uzi ko nanjye ari uko nuko nari meze harimo n'abantu batandukanye bajya bavuga bati mu by'ukuri Imana ishimwe mukoze mu mutoroshye kuko icyo ni ikibazo gikomeye twibaza ku buryo ibyo bintu bizarangira rimwe hari igihe na leta iburi kufata abo bantu afite iyo myizerere ati mu by'ukuri wa mugani umucyo ufite imbaraga buryo umucyo ufite imbaraga kurusha umwijima uko wameze kose abantu bari kwishimira umucyo rero ubuhamya bwanyu bwafashije abantu nizere ko abantu n'ubundi bari kunezererwa bari bunezerewe ikiganiro ubwo no twaje turi twagutse gutya so rero tubunuse meze bite iyi minsi tutari duherutse guhura nta kibazo bimeze neza ariko nubwo mwarebe igice cyabanje mwabibona barakireba ariko byibura ko twari twabivuze naciye mu madini menshi nanyuze mu Gatolika nanyuze mu badivu gakeya nca mu itorero rya ADEPR ndakomeza njya mu itorero ryo mu butayu butayu n'abantu utabwo bafite ibice byinshi hari abantu
basohotse kwa majyambere ko bageze mu butayu basohotse kwa majyambere eh ba majyambere maje gusohoka abantu basohokanye nawe mhm eh bageze yo ntibagira ibyo bumvikanaho ese buretse ituro ryo mu butayu diriho dirazwe kuko ravuze ngo ujya mu ituro ryo mu butayu imico bitandukanye iryo ituro ryo mu butayu ririho eh hari kwa majyambere hari twabanyabutayu twagiyemo hari bo kwa majyambere bari bazwe ariko ari kice kindi cyasigaye eh twagiye muri cyo Rwanda ari ituro ry'abanyabutayu rizwe eh riracya hari rahari birabira hari basinye mu butayu nyine eh basinye mu butayu bwo no kuvuga ngo ni mongo nahandi hantu handi ariko ntabwo baba mu nsengero gutse zemera oya twari dufite usenge twasenge abaho twabanya butayu ibitwonya butayu eh ariko twari dufite twasenge abaho barahagaritse ah hariya mu siyagereza mu cyaha hafi ntwateraniraga hmm eh bwo rero ndahaba bukenza kuza kujya gushinga iryanje navuye muri yagere bafunye nsengero rero akisumba twari muri ADPR wari gusenga iryawe nari gushinga iryanje ryera ariko nashaka ko ryera cyane iryanje butayu na byose nisha ryinya butayo cyangwa yari yari butayo tutari twumvikanyeho abanyabutayo ari ryo mutayo mwumvikanyeho ibyo tutari twumvikanyeho cyane cyane byaye na nemyizerere maranga muntu na mituweli eh wowe waramaze guhumuka ariko nta mbere wabyezeraga nyine wabitugushize sinabweze ko nimituwe na itaye muri toilet bwa mbere na nari basobanura babyumvisha bwa mbere eh noneho rero ibyo bintu maje guhumuka ushinga iryawe noneho abo twari tugunda muri aho tugenze ntibihurijeho kimwe bamwe ko dutandukana njya gushinga iryanje rero ryera ariko yagakwera kuko nabonaga abasore bajye basambana ese umugabo rizezwe n'iki yagomba gukena gatona kanini gukena ko gatona kanini eh nabwo kubushire ntago nifuza ko itoriya nyu umuntu aza gusaba imbabazi nifuza hagomba gukera kujya ku devo adasaba imana imbabazi eh niko nabyifuzaga gusaba imbabazi aka no gutsindwa no kuneshwa icyo kitubwi ko ntago bibiri ivanga umusaba imbabazi bivanga mu cyarya gatona tutumvaga sikwemeze muweza amategeko yose mushyaka agatona kanini muzaje mwijuye nako madini yarameze nika twigisha nanjye niko nigisha ico gihe nashaka tukiga gatona kanini rero ngiyewe nshaka no kwishanda kubikira gatona kanini ushinga idini idasaba imana babazi igomba gukenuka kugeza kuri revu ariko biranga biranga baje gufunga isengero bangire neza bya byancanze eh ngo na imaye kubona ko ibyo mvuga bidashoboka bafunze isengero ndo 2018 eh bafunze isengero rya kabiri ese njya muri ADPR rero usomwa de peri insomwa de peri akishimba ya made peri barabakirese eh baratwakirie noneho rero nibo naje guhana ijambo ry'ubutumwa bwiza noneho busobanura gukiranuka kw'Imana ko ariko yego nino menya gukiranuka kw'Imana no gukiranuka kwanje kwawe urabitandukana nino menya ko bya muri byose najyagamo ari kwihangira gukiranuka kwawe eh nino menya gukiranuka kw'Imana kudaheshwa no kwindi byose aho guheshwa no kwizera ariko gato sobanura umuntu yego ni gute umuntu nk'umunota nk'itatu yego gukenuka kwe ni ukuhe ni gute yakureka akakira uko Imana iyo iyo uretse gukenuka kwawe ukakira uko Imana uhinduka iki bigenda bite eh urakoze cyane ubundi inzira twanyuzemo yose kuva tubaye abantu bato cyane amadwa twayitunyamo yose bajya tuba ngo mu cyano hagatona kane yoze gukenuka hagatona kane ni ukoheza amategeko ya Mose ntuzibe ntuzasambane ntuzabeke ntuzifumbwe ntuzatokane ntuzarakare n'utundi twinshi twiyongeraho ngaho aya none ngo ari turi ngubiyongereraho eh twinshi twihimbiye kabisa rero ibyo nibyo nageze mu cyane neno ariko amadini yabimbwiraga abapadi nari bahasanga abanyabyaha eh aho ngeze hose nkasanga ababimbwiye n'abanyabyaha ntabwo washaka kubishyitsa yego neno nkumva harije nabishyitsa kurenzaho njya kujya mu butayu nuko nari mbonye bacyane ko kurenza amadini yandi ariko mpageze naho nsanga naho ntabwo bishika nero ndakomeza ibyo gushinga iryanje ariko nabwo ntibyakunda yigize rero noneho nza kubijya buryo butuma bwiza tumubwiza se niki ubutuma bwiza ubutuma bwiza harute buvuga oya bose nabwo ubutuma bwiza ntabwo bishye ubutuma bwiza bishye amategeko ya Mose cyangwa bakavanga vanga ubona amategeko amategeko ya Mose kuko ubundi bibiliya bose ubutuma bwiza bibiliya igizwe n'amasezerano abiri hari isezerano rya mbere yakere isezerano rishya yego none isezerano rya kera ryagizwe no kubahiriza amategeko yego kandi aho hantu kubahiriza amategeko abasare n'Imana ntamurigeze hagiye ntamurigeze bishobora kubahiriza amategeko yego nibyo byabananiye bose nibyo Imana ibonye ko bamaze kunanirwa rero itanga isezerano rishya isezerano rishya rero ni isezerano ry'imbabazi zihoraho za buri munsi ko dusabye Imana imbabazi oya ni imbabazi zihoraho kwevuze muri Yeremiya 33 ni mwavuga ngo za isezerano rishya ninzu ya Isirayeli ninzu ya Yuda ngo muri iyo sezerano nzabaye gukenera kwanyu kandi bya byose nzabyo kukundi neno haje isezerano riva ko tugiye kubabarirwa
kama tatu kubya byacu kundi none utambuze rero Daniel abivuga neza 924 umvise avuga ngo ibyo byumwe mirongo 7 wabonye biteke ubwoko bwa Israheli numurwa wera kugira ngo ibicumuro bicirwe gukiranirwa gutangirwa impongano haze gukiranuka kwiteka uyu munsi none rero isezana nushya nuko gukiranirwa kwagomba gutangirwa impongano hakaza gukiranuka kwiteka ukeneye kwiteka ngo kuzaza rero ngo twageze mu ijuru oya kwaraje umunsi none ubuse umuntu yakoje gukiranuka kwiteka niba ari ikintu cy'ambere ubujije abantu barimo biravuga ngo isegishe umwe byahandi kizira ku mana ariko bajya gusaba ngo mana ngo urabizi ko ndo munyabyaha kandi kizira ku mana kandi ruka igice cy'ambere ugiye ku murongo wa 70 havuga ngo ritumira gukizwa amaboko y'abanzi bacu tuzasenga imana tudatinya dukiranuka imbere yayo iminsi yacu yose uyu munsi wa none arite gusenga imana n'abantu bazi ko bacyanuka imbere y'iminsi yacu yose ariko ari wacyanuka bikunde iminsi imbere y'imana iminsi yawe yose utaramenya neza igitambo cya Kristo ko cyabonetse kandi kiteka Yesu ubwe yarabyivugiye isezerano rya gusohora arimo asangira n'abigishwa be mu ijoro umwami w'amugambanemo yenze igikombe aragishimira aheza abigishwa be ava muri kuri iki mwese kuko amaso y'isezerano rishya ava ku bwa benshi ngo abantu babarirwe ibyaha kaje muri Imana yavuga ngo yabumbiye abantu bose mu bugome kugira ngo ibabarire abantu bose reka mbabwire abaduteze amatwi mwarababariwe mwarababariwe mwavutse icyo mukire kumenya gato cyane basobanurire mumenye ko mwavutse mwanduye mwavutse muri abanyabyaha kuko umunsi sokuruza Aburahamu umubyeyi wacu mukuru akora icyaha akandwa kumvira Imana uwo munsi akandura akaba mubi satani akamwinjiramo akakira umutima wa satani nibwo umunsi abantu bose bahise bandura nushaka uvuke mu kinyarwanda cyacu cyangwa uzavuke uzakurikiraho uze ubeho ntacyaha ukoze ukiranutse nabishobora ariko umenye ngo wavutse wanduye icyo tugenda ku madini kinakomeye cyane wa muntu wavutse yanduye wa muntu mubi baramubwira ngo nakore ibyiza ngo abe mwiza ntabwo bishoboka tutumvikana noneho rero ukavuga ngo kora ibyiza ube mwiza kandi namenye ko ibyo wakora byiza nabyo ubwabyo ni ukugoma kuko umuntu mubi birakomeye cyane gusa kubona ihene irimo itamatama birakomeye kubona intama irimo ihebere ubundi ibyo dukora bigaragaza abo turimo noneho rero uwo muntu wavutse mu kongo kwabyutse akatiwe agomba kurimbuka urupfu rw'iteka ni nayo Imana ukunda rwayo itanga Yesu araza ahabwa igihano cy'umuntu wese yagiye cyo Adamu n'abazamukomokaho bose hari ijambo ryiza cyane riri mu Baroma bice 5 umurongo wa 18 havuga ngo nk'uko umwe yakoze icyaha twese amukomokaho tugacirwa iteka nikundi yaje akora ibyo gukiranuka tugirwa bere duhabwa ubugingo abari mu gutata batwi mwahawe ubugingo ariko basaba ko ibyo bintu mu byumva mukandamukanye ko hari urubanza rwari ruri imbere yanyu kandi urwo rubanza rwagomba gupfa urupfu rw'iteka mukamenya ko hari umuntu waje agahabwa igihano cyanyu ibyo mukabyizera nk'ukuri mwamara kubyizera nk'ukuri noneho Imana ikazi kambeho gukiranuka k'uwo muntu ikabambika gukiranuka k'uwo muntu warabyakiriye rero narabyakiriye urakwambaye ndakwambaye kuko umutima n'umuntu yizeza akabarwaho gukiranuka akatuzakanwa nibwo ndatuzakanwa rero uwo ndiwe n'uwo nabaye uwo ariwe nguko ukwambaye gukiranuka k'Imana nambaye gukiranuka kw'Imana rwose ndera ibyo bintu ko biryoshye biraryoshye cyane niko rero ko biryoshye ku muntu ukwanjye ukwanjye nivuze ubushize ukwanjye ucyakujyana imbere y'Imana n'ubushwambagara muzabe na leta yacu utwicaye ahangaha amafaranga twakoze tugakora yakwitwa amahimbano ageze muri leta badufunga kwitwa umwana uko niko iyo dushaka gufata gukiranuka kwacu tutwacyanutsemo tukakujyana imbere y'Imana iba ari gucupura Imana ikeneye ko tuyizera ikatwambika gukiranuka kwayo ko ariko se ko tumaze imyaka twishonga dukiranuke n'ubuyobe ntabwo wamenye ukuri okay niyo mpamvu nawe izo nzira zose waciyemo ukubitika ariko wewe n'ukujya gute ura naragerageje cyane naragerageje cyane urakoze cyane arakabazo gato dusubiye inyuma gato yego bo urabona bafunze amadeni harimo n'iryawe yego abakristo bawe wabajyanye muri ADP yego noneho nibagiye ntese guhitamo kubajyana muri ADP byatewe ntandi mahitamo rafite ntandi mahitamo nayo mfite ntari kuri yari bwamenye yabajyanye uko bafuza amadeni nta kindi kintu niho hakanyakanyaga
Aha. ADPR ni akanyakanya. Bera twa twa twa. Ah ah bera twa twa atandukanye. Ikibazo cyo gutamaranga muntu na miteko kudabifata cyari kigihari. Yego. Kandi kandi narahunze. Nicyo twapfuye gusa. Noneho rero muri ADPR ko bikose baragiragezaga. Twaricaye rero. Mubyigaho. Tubyigaho abaho mboherereza. Niyo mu rero kugira ngo mbega abakristo bawe babe arahanwa. Abaduteza amatwi rero abumvikano cy'ubushize uyu munsi rwose nabazaniye umwe nk'umuyobozi wanjye wanyakiriye muri iyo deni ry'ubutayu uyu munsi rwose mufite amatsiko menshi yicaye iruhande rwanjye yabibwiye abwo kwitwa Musoni François mwihorere ngo ndamwibikije ubwo rero mu by'ukuri yabaye umuyobozi wawe yabaye umuyobozi wanjye rwose mu butayu nidibyo mu butayu twatandukana dufiranga na mituweli ariko ubutumwa bwiza buje tutumvikana kongera abadohoze dikukureho mu butayu mwide byo mu butayu ndombe ko tuwo mugabo wabwe ikibene ubundi mu butayu bari wanyu mu butayu bakizerera badafite amaranga muntu ubu ntibari kwikingiza ubu ntibari kugira gute wabwe ijambo rimwe bene nacu mu butayu no kubasengera ijambo ry'amavuga ngo Paul yavuze ngo icyo umutima wanjye yifuza no kusabira Abisirayeli ku Mana kugira ngo bakizwe ndabyo ko afite ishyaka ry'Imana ariko ritavamo ubwenge ngo kuko ubwo bari batazi gucyana ku Imana uko ariko bagerageje kwihangira gucyana kwabo bituma basuzugwa gucyana ku Imana ko muri Kristo nta mategeko asohorera kandi niwe Yesu mwiza wese gukiranuka bidatanga ngabo rero bashaka ijuru basenga amasengesho menshi twarasenze amasengesho menshi noneho rero Imana ivuze bari mu butayu bafite iriya myiza ntibajya mu ijuru ntago bajya mwijuru umwizera ntazakirwa iteka urikubuga ngubara abantu utamwizera majuru twirwa iteka ngubara bari abantu yego baretse ibyabo byose bakirikanga mu bakajugunya mitiwere yego bakabari kugerageza kureka icyaha n'igisa nacyo yego Yesu avuze ngo abera muzamuke ntago bajya mwijuru ntago bajya ko hari urubanza ibi byose biterwa no gutinya urubanza kandi rwarangiye ariko banze kubyiza no kubyemera kandi itegeko ni ukwemera umurimo Imana yakoze kuvuga ngo rero uyu munsi none bazi ko muri Imana ashaka kugira ngo barebe ko bakuva nta rubanza kandi ntabwo babizi kuvuga ngo kandi amaso atavuye no kubarirwa ibyaha kandi amaso yahise amezwe kugira ngo tubabarirwe ibyaha hari ikintu cyabakorewe yego ako gakiza bari gushaka karabakorewe gukena ko bari gushaka kwarishyuwe ntibabizi ntabwo babizi icyo mbagura uyu munsi none rero icyo mbagura uyu munsi none rero mbatangariza nshuti twabanye dukundana nimuve mu mujyo muri ibyo byose murimo mubanze mushake ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo ntabwo ari gukiranuka kose waje gukiranuka kose gukiranuka kwayo nimara kukubona gukiranuka kw'Imana rero muhumure ibyo byose mushaka kuko iyo baje kwakira Imana yaza gatura muri wowe iyo utiye muri wowe rero igushoza na bya byose ushaka mubanze rero ibyo mubive mu mushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo urakoze ndabizi twavuga byinshi mbanuzi mbaye kuvuga nuko ariko wazanye umuyobozi wo mu butayu rero ndazanye umuyobozi wanjye butayu tubabwiza bwaraduhuje muvane ndishimye rwose ko kubona hano nawe umwe mudufashe nk'umuyobozi wo mu butayu turavuga bikeye kuko ndumva njye ndumva ari byinshi cyane duhe urugendo nawe gatoya duhe ubuhamya duhe amakuru uburyo washatse Imana wenda se amateka nayahe kuva ushobora kuba ati navukiye muri idini nkomeza gutya ariko ugenda umva ushaka gutinda cyane yari mu butayu kuko niho ari gushegesha abana b'igihugu n'abantu b'Imana duha amakuru gakeye byagenze bite ushaka kujya mu ijuru waciye he bigenze bite murakoze cyane ntabwo nahera mu butayu ukomereye mu butayu asa naho ibintu bitumvikana neza kuko hari impamvu yatumye ngera mu butayu nkagera muri ibyo byose mumaze kumva mwene data yavuze mu by'ukuri njye navukiye mu karere ka Huye muri 1968 ahitwa Butare uyu munsi la Butare Butare cyari komine Rusatira yego sekiteri ya Kato hanyuma navukiye mu muryango w'abakristo bakunda Imana bashakashakisha bitwa abakristo ariko cyo nanone cyumvikane hanyuma nanjye ngerageza gushakashaka ariko mpamya ntashidikanya ko kera hari ibintu twajyaga dukora iyo twaragiraga inka hari ahantu twazishyiraga ku misozi twabyitaga guhangaza inka
kwari nko kuzitera inyota yo tukazishyira ku musozi uwo musozi rero ukazitera inyota cyane twa twazijyanye ku mariba ariho amazi zikunda noneho rero igihe kikagera kwa bashumba bazihagararaho baguma kuzikumira zitajya kumariba kugira ngo zitajye kuri ayo mariba noneho zahashakiraga inyota ikomeye ku buryo isaha yo kuzirekura zabaga zifite inyota ikomeye ku buryo iyo zabaga ziri kuri ayo mazi nizanywaga zikenda guturika cyane zihaka twazikuragaho ku mbaraga kuko zendaga no guturika mu by'ukuri rero ibi bintu by'amadini uruhande rumwe nge mbifata nk'uwo musozi wo guhangaza bihangarije itorero kuko byagenda kose bihangarije Kristo kuko umuntu arabijyamo agashaka gukirana ku buryo bwose none iyo bimaze kumuyobera burya ni ubasha kumva ubutumwa bwiza na umuntu ukibishakashaka burya no kumubwira ngo have urimo urakosa ntabwo byoroshye nigiye tupa n'umubwira ku rugendo rwanjye rero rutatangira mu butayu naje rero kubatizwa ndumwana mfite data wacu ari umukarani kwa padiri twabatizwaga twe bitatugoye tugahabwa ukaristiya bitatugoye tugakomezwa bitatugoye nkuriramo naje rero gukurwamo n'ijambo padiri yavuze arimo yigisha aravuga ngo icyaha cyose kibe kinini kibe gitoya kizakwicisha rwose igihe cyose kitihana padiri ntumbaze uko yinjiye rwose mu nsobanuro avuga iryo jambo ubwo ari ufite imyaka ngahe nari mfite imyaka 24 kuko nakirijwe ngejeje 25 yego iryo jambo rero rimpagari ku mutima kuko nashakaga gukiranuka kandi nkabona singushyitsa kandi nkagira n'ibibazo ko na padiri warivuze n'abapadiri nabo nabonaga hari ibyo batarimo babasha gushobora noneho rero ibyo byanteye gusa naho nkanguka ndatekereza ndavuga nari kuko byagenda kose yashobora kuba hari ahantu harushije ahangaha nuko rero natangiye ndibuka nagiye mu Adventiste agahe gatoya cyane ngira ngo nk'ibyumweru nka bitatu mbona biranze hanyuma mva mu Adventiste njya muri ADPR ADPR rero nyijyamo nagiye kumva ubutumwa bwiza nkuko bisanzwe icyo genda byuka ko iwacu kwa padiri bari banatanze ubupadiri hari ibirori ariko nza kubireka ndigomwa ndavuganireka njye kumva bari abantu nabo numve ko hari icyo barusha abandi ndagenda njyayo ndabyibuka umupasiteri wari wigishije yabajije ikibazo aravuga ngo mbese ubu Yesu aramutse agarutse aka kanya umuntu wajya mu ijuru nashyira urutoki hejuru nagiye muri ADPR muri 93 niho nakijijwe hanyuma abivuze haboneka abantu bake bazamwe ko nabo bikandagira muri iyo ti hari habaye igiterane cyari cyahuje ndabyibuka abo kuri paruwasi ya Nyanza nayo yari yarabyeye ubutumwa bwizi wacu noneho hari nabikegera hari na n'indi midugudu yagendaga ivuka ubwo rero biba ngombwa yuko haza mbona bazamuye abantu bake kandi nabo batazamuye bahamije mbona rwose ni nka wa munyeshuri w'umuswa ni uzamura urutoki kugira ngo mwarimu abone ko yagerageje kuzamura ariko yajya kumureba akarumanura ko afite ubwoba ati ashobora kuba arijya abwira ngo usubize mu by'ukuri rero ariko haboneka abazamura bakerewe nibo banteye gutekereza byinshi ndavuga ngo ese birashoboka ko hari umuntu ushobora kuzamura urutoki akavuga yuko yakiranutse yashoboye gukiranuka ku buryo Kristo aje naka kanya yamutwara ariko nabo ubwo birashoboka ko ari amasengesho yaravuye mu wenda yumvaga hari aho yamugejeje kugura ntawugeze utera gutya bose bagenda gutya cyane hanyuma rero njyamo ndabyibuka uwo munsi iryo jambo niryo ryanteye gupfukama kuko numvaga nkwiye gushaka ikiruta icyo mfite ndapfukama baransengera ubwo ntangira urugendo muri ADPR gutyo ndabatizwa noneho bigeze mu bihe bya Jenoside mpura n'ingorane nyinshi cyane zanyigishije aho zirangiriye rero birangiriye numva nkwiriye kuba inshuti y'Imana no kuba inshuti ya Yesu ariko nyine ibyo nari bashaka gushyikira nuko ngomba gukiranuka akanini na gatoya nagerageje rero ibyo bintu mbigerageresha amasengesho nkajyamo wenda ku munsi wa gatatu urakazagera wumva kubera kuba wabyatuye cyane kumva wenda wapfa kwihumuriza ukumva hari akantu k'akayaga gahushye
ariko nabwo nikawaga cyane ko nibuka ko twajyaga dukora amasengesho tukagera no ku munsi y'igaburo kandi twakoze amasengesho yitegura igaburo tugifite ibyaha ese mwe gimara ntiyaje gibahumuriza ati bana banje ndabonye guca bugufi kwanyu ndababariye n'ibyo mutavuze yabonaga warushye hari yo ngiyo birashoboka ntabwo mbizi nigeze numba muvuga ku by'Imana y'iki gihe cyangwa se nda niyari dutegereje kuko birashoboka ni ibintu bibiri burya biba biriho cyane cyane wenda niringira kuko mbona ko Imana yankunze kera ntacyo nyine ibasha kugira uko yanyizigamirira aho ngaho ariko imbikiye uyu mucyo yego ko ntekereza ko ibyo nari mbikiwe byose nari mbikiwe kuzagira mu cyane ko nari mfite n'isezerano ryabyo ariko mu byukuri wenda nkategereza igihe cyabyo nkumva ari cyo kingoye mu byukuri rero amasengesho burya ari ibintu twagiye dukunda kuvuga uyu warabizi aho tuti uko byagenda kose nyamuna ubwo mutashye mwirinde hatagira ubamena amavuta kuko hari ibiteze byo kumena amavuta abana barayamena umugore yayamena ariko ko hari igihe yamenekaga cyane ubwo wa muganda yo ngayo yaramenekaga yaramenekaga ubwo wagendaga wa muganda niwumva uhagaze ahantu heza n'igihe twigeze kuba hariya mu buvumo bwa Karama ndabyibuka twumva ntitwifuza kuzataha kuko twumvaga gutaha turi buhure n'ibimena amavuta ariko twibereye aho twaririmbaga twaganiraga ukumva urasa n'umfite amahoro mbese ufite akantu kaguhumuriza bwo kukinyone bwo hejuru harya bose kwa yongwe ngo mu rupfu ngo hera nahira cyane aya twarahabaye cyane igihe kinini twarakundaga cyane hanyuma rero ayo masengesho nyine wayavamo amavuta kameneka akaba yagiye kugaruka mu yikubagaho nanone vuga utayambira aramenetse reka nongere nge gushakisha ku buryo nakunyunga n'Imana urwo rugendo ni rwo twahoragamo hanyuma rero muri ADEPR haza kuza igifunguro bita irya gakombe irya gakombe bakirihingutsa rwose nk'abashaka gukiranuka cyane twebwe twarahabanye cyane bikomeye ndetse ukumva ufite n'ishyaka rikomeye ryakora n'ibirenze hari ibyo twakoze Sebe njya gakombe ururimo? Yes na mfada. Nari ndi. Abenzi nako tubavize neza byanze bitereva. Noneho rero agakombe kaza muri ADEPR batubwiye kwegera ifunguro ryera baratubwira ati rero hariho ibibazo hariho indwara hariho za Ebola hariho indwara zirimo za dukazandura ati rero mushobora gusangira bikabatera kwanduzanya ubwo rero nicyo gituma agakombe kagiye kuza. Turaba ati ni ukuri mu byo mugerageza gukomaho mukome ku bindi ukoma ku maraso ya Yesu we twicana naho ngo twafatiye iryo funguro ry'amaraso ya Yesu ntabwo ryanduza ntabwo amaraso ya Yesu yanduza ubwo rero kuvuga ngo umuntu yahandura mu bikure mu bwenge bwanyu nuko utizera kwanyu nuko utakaza kwizera kwanyu ubwo nituri kumwe mu byukuri naho ngo twasohokeye turasohoka ndabyibuka na twasohotse tujya mu dushyamba haragashyamba kakibaga baga twabanjemo aha harakandi kajari abo hakurya hari arubonobono bagiyemo ubwo turasohoka me tugera mu butayu twumva ibyo ari byo byose turahamije ese mwe mufite umuyobozi eh twari dufite umuyobozi twari dufite majyambere basiteri majyambere ni nka wasohotse imbere yacu noneho rero n'umwarimu bita ni pasiteri Munyanziza Celestine nibo bari bayoboye ubusanzwe butayu yego ni nkaho batugeze imbere ari bakuru n'ubundi ko tugeze mu butayu nta kindi gishya twakoze cyane ahubwo waza gafite inshingano runaka avanye muri ADEPR cyangwa muri indi torero tukamwumva tukamwakira uyu yakomeza inshingano ze nibyo ngibyo byakoze ubwo rero pasteli yatubwiye ko yari pasteli n'ubundi hanyuma rero ndabyibuka ko turabana igihe kitari gitoya aho mu butayu ariko ikintu cyakozwe cyane ni ukwihana ibyaha noneho rero mu byukuri abantu bihanye ibyaha mfatwa n'ubwoba mwaretse ibyaha cyangwa mwihanye ibyaha none hafi turi twavugaga kwa ngo turimo twihanye ibyaha mwaje gukiranuka ukaba mwaretse ibyaha mwihanye ibyaha nyine reka mbabwire ibyatubayeho kuko tugeze aho ngaho mu butayu twasanze turi abanyabyaha bamwe batigeze hari bagira n'akantu na gatoya babasha kumenya
kandi muvuye muri ADP kandi tuvuye muri ADP itoro ryera kandi twakoraga turaho ko turaho ngaho kandi mwe muteye ubwoba cyane urumva nitwe twavuga ko turi maso nitwe twagerageza n'uwo munsi urakomeza nacyo n'uwo munsi abantu bazi uko muri hariye bazi ko muri abere cyane cyane bazi cyaha kabisa mwe muteye ubwoba kumbe naho hari byaha reka ubwire byatubaye ndi bwa pasteur bwa mbere muri uko gukiranuka yasezeranije umuntu ngo yari umudamu hari ariko ashaka kuba barababeshye uko yari umukobwa tuza kubimenya nyuma haza kuba urusaku rukomeye cyane bwa mbere umva ayo masezerano yera adasanzwe habayeho icyo kintu mba burya gusimana imana yaradukunda ni urukundo rw'Imana gusimana ntimubwire ko agiye gusezerana kizira kare muri abere kare erega ibiriho ni birebire hanyuma rero nyine turigendera reka ngo dukore imirimo ndagira ngo mpatambuke nihuse kuko tutabona kanya ko kubivuga byose tubirangize noneho rero dukora umurimo haje kuza rero igitekerezo ndabyibuka haduka ibya mituweli iza mu Rwanda na staturumba nayo twari dufite twari turaho ngo nta statu twagiraga yego nta nubwo twanayemeraga twari benshi bayikubitiwe rwose muri icyo kintu cyacu cya mbere kitwa ubutayu hari ababitekerejeho bita aba pasiteri munyanziza statu y'itorero y'idini uruhushya rwo guterana n'aya mategeko ayobora imiryango ituma babaha icyangombwa cy'umuryango cyane noneho rero hari ibitekerezo bibiri igitekerezo cy'uko natwe twagira ubwo burenganzira noneho hakaba n'ikindi kitabwemera ko Imana itabyemera Imana ntishaka ko tugira ubwo burenganzira noneho rero ibyo bitekerezo birahangana bihanganye biza kugera ku munsi umwe ndashobora kwibagirwa twagiye kwifunguro ryera igaburo sinzi uko twabyita ubwo ngubwo ariko nyine ababyumva nibabyumve gutyo hanyuma rero ndabyibuka ko habayeho umukwabu icyo bitaga umukwabu w'Imana ubaho umukwabu udasanzwe Imana yakoze umukwabu cyane bivuga ko iryo gaburo nta muntu itemereye uri buriryeho yaje iteze itemereye byagenze bite rero noneho uwo mukwabo yaje ite yavuye mu ijuru cyangwa n'ubuhanuzi mu bantu noneho twaragiye ati manaje mu gukora umukwabo ariko abari inkoramutima kuko nanjye nari ndi mu nkoramutima ubundi inkoramutima zande za ziryo dini ry'ubutayu cyangwa ryabo bantu basohotse njyewe baranyunguriye buri bukeriwe Ambwira ati rero uze kwitunganya naza kwibeshya ukazakandagira mu iteraniro ry'ejo ntabwo risanzwe noneho ukahandagarira wirwaneho hakiri kare ko wirwanaho none ni imipangano ya pantsi cyangwa ni birashoboka nyuma twaje kubisesengura dushushanga bishobora kuba byari imipango ariko nyine ikoreshwa n'izo mana ziriho izindi mana zo ziriho ndabyemera iriho kabisa noneho rero ndabyibuka tugiye kuri iryo funguro baravuga bati ubu ngubu abadiyakoni mwese abitwa ko bari muri komite nyobozi mwese mujye imbere Imana yitoranirize ngo mwese mujye imbere hari Imana yitoranirize ariko rindi ubivuga umuyobozi mukuru waboneka nk'umuhanuzi ategeka nk'umuhanuzi pasiteri yarahagaze aho ngaho n'urupapuro bamuhaye n'amabwiriza ari bugendereho uwo muhanuzi yarashinzwe umuhanuzi ategeka abayobozi cyane rwose hari amateraniro menshi uwo muhanuzi yabwiraga ngo iri ntiriba gutya yabwira ko arari ngo iririmba akavuga ati no ntabwo nemeye ko yakora iririmba niyicara byari bivuze umuyobozi ikicara yihuse umuyobozi akavuga ngo korari ntiyabwo kwituririmbira cyane iyo mana igahita ihaguruka ikavuga ati no simbyemeye umuyobozi yavuze imana yavuze cyangwa imana noneho rero icyo gihe ibibazo biraba umuntu akabamo muri babadiyakoni akavuga ati bose Imana mbabarire ati Imana igiye gushungura abayobozi baza hagarika ati igiye kubashungura nibo bagiye kubanzirizwaho ndabibona akavuga ati rwose ndabibona ari nk'umwana w'umukobwa ahubwo cyane bashyize ku murongo cyane yahaguruka akavuga ati rwose Imana mbabarire nagize irari ndamufata batira guciye bakajugunya hanze inyuma y'urugo bari bahashyize ibintu twanasengeraga ku gasozi ariko noneho bari bahashyize ibintu by'ibibati bahashyira n'igihema ubwo bakagusohora muri cya gihema bakajugunya inyuma yari iraguciye
nkuko yaciye Sauli cyane noneho rero umuntu akavuga ko ndabyibuka ko ari uvuga gati yewe nigeze kwicara mu nama y'abatekerezaga kuri sitati ariko rwose ntabwo nari mbifite mu ndi mugambi cyane ukomeye ariko nyine barampamagara nange nicara muri ryo terane wunguwe ntabwo bashaka kuvuga batari iraguciye bakabajugunye hanze nange hari uwo bigeze kumbampaye umukecuru rwose baramumpa bati mushorere umugezi inyuma y'ihema ariko ngaruka nguwe nabi cyane kuko iyo niba hari ibintu byanguye nabi mu buzima warumushwe nawe ugiye kumujugunya niyo mana y'icyo gihe warumushwe nawe ugiye kumujugunya kandi siko nange nari mara ndo mudi yakoni waramujugunya oya ntabwo namujugunye urumva namutwaye neza ugeze inyuma y'ihema ndambwira ubwo irakwiruka gitanye hakuri byanjye eh noneho rero icyo gihe birakomera iryo gabuno ndabyibuka ryariye mbarwa nta nubwo twanaririye nibyo twari twateguye byo kuza kuryakira byinshi byahereye aho ngaho ko nibuka ko nasubiye mu masengesho kuwa kabiri ko abantu nta mutima bari bafite abantu mutima yari yahabutse nibuka ari mu mudamu umwe w'umupasteri bitagaye we yaritaye bitaga mupenzi nibuka rero ko we mupenzi arazwe iyo mana yaramufashe nawe imubwira yuko imuciye ariko arahakana itamanuka yicara mu kibuga yicara hasi aricara aravuga ati ntabwo nshobora kubyemera ariko noneho babonye bikomeye kuza guterura umubyeyi kuko abagabo barateroga niho batere bakubita hasi rwose yarafite ibikomere byo ntabwo ari ibinyoma noneho uwo mubyeyi yicaye babona ko bitoroshye ndibuka Imana yongera kuvugira hirya iti uwo mudamu wa mupenzi yarankoreye nimumwihorere nimumubabarire ngo ndamubabariye nako barongera bamwegeka hariya we nkubabari ariko nk'umugabo we yarakoreye Imana abandi bo barajugunywaga rwose hanyuma rero ibyo birarangira ariko bisiga biduciyemo ibice bikomeye cyane ibice binini nibuka ko natwe niho igice cyacu cyavuye kuko hari abavugaga bati iyi ni Imana ariko abakuze nabo babasha gusesengura kwa gatari ku Imana ntikora gutya Imana ntikora gutya rwose ibintu byo guca byo kujugunya umuntu kandi anihanye yatakambye nta mana ikora gutya ase wa mugari ko mperuka Imana igiye imbabazi biriya nibyo bivugira kuko nazo na ugasemba imbabazi ati eh waragikoze ati caho reka nkubwire uri umucyo wa Kristo wansanze ahantu hakomeye ndushye bikomeye kuko nabo ngaho nabo ngaho ntibababyemeranwaho ishobora kukorira bitewe n'ukuri cyangwa n'uko wakiriwe mu bantu ariko ubundi batakumva abo bahanuzi batagushaka nta nubwo yakwemera kuko hari n'uyu yanakihanira ubusa iyo baba bavuga mu byo kwihana hari uyu yanakihanira ubusa bati no wowe ntiwemewe ntabwo byemewe ubundi twajyaga tugerageza kugoragoza kwemera umuntu warize cyane cyane ubu wisiribanza nguwo mudamu wa mupenzi yari isiribanza aho ngaho babona ko bikomeye wenda uriza ko isiribanga umudamu agasaza imigera akagira ati ntabwo mpapa uwo nguwo hari ukundi babigenzaga bakanavuga ati yababaye koko hariya amarira yageze ku Mana ntihabura abantu umuhanuzi w'indi manuka ati amarira yawe ageze ku Mana ndakubabariye noneho rero ariko ntabwo zabaga zoroshye nazo nubwo zivugwa ntabwo zoroshye nta nubwo ari nabenshi bazishyikira buri gihe ubwo rero igihe cyarageze tuza gusa naho tutumvikaniye kuko iminsi yigiye imbere gatoya babandi bajugunywaga twarabirebaga abatekereje sitati twarabirebaga igihe kiza kugera rero pasira cya sitati majyambere hazana icyifuzo cya sitati amaje kwicira abantu na mitweri n'ibiki ibintu nk'ibyo amaje kwicira abantu mbere se yarasanzwe yemera nawe kirakunze mbere pasiteri yari ari mu gice kitemera ko tuzafata sitati nababitekereza wewe ufite icyo kibazo ibyo sati ubundi n'Imana yari yavuze ko ari ubundi reka mvugemo akantu gatoya kuko ndabyibuka ko icyo gihe pasiteri yatuzaniye ubutumwa yari ihamagaye abakuru b'abandi baratuganiriza aratubwira ati nabonye ubutumwa buravuga butya buravuga ngo ahangaha muri ubu butayu hari abantu bagiye kurema ikigirwamana nka cya kindi cyo kwa Baroni cyane ndibuka ko hari n'uwakitiriwe umwe mu bayobozi baraho ngo we yiswe Aroni cyakigirwamana yes bati rero hari umuntu ugiye kurema ikigirwamana kandi icyo kigirwamana harimo bamwe muri mwe mugiye kukiramya uzakiramya yego aravuga ati kandi nabwiye ngo icyo kigirwamana ni sitati
nacyo gituma wagiye no muri iyo nama yayo atababarirwaga imbere yacu ubu ngo ninde ubundi majyambere niwe bibi niwe bitubwiye twebwe niwe batubwiriye yirewe yego noneho ni ukuvuga ngo umuntu wagaganyuzaga kuvuga yuko kiriya kiristati wenda yagoragoza cyayagiye mu nama yayo yasenze twe twamwumvaga nk'umuntu waramije cyakigirwa manje ariko gataho abantu batazi majyambere ni nyakwigendera niwe wamuzi w'itoro rya umuropane ko tarashaka cyane cyane no mu Rwanda hose cyangwa niwe rwose yego hanyuma rero ndabyibuka tubwira ubwo butumwa noneho nubwo gusa muri iyo minsi ya mbere twari tukibusanye ko hari igihe cyageze twebwe dusa n'abagiye mu cya hafi ariko tukisa nawe tukiri kumwe kuko we yaranafunze twari twiringiye ko azaza tukaganira tugacenshura tukarora imana yakoreye hariya cyagiye n'ibyo yakoraga niba ari iby'ukuri koko kuko twe hari abari babihakanye benshi noneho wenda ninsa nusubira inyuma gatoya hari akantu gatoya mwigeze kunambaza k'imana ko ndibuka ko twari twakoze amasengesho icyo gihe y'icyumweru none rero umuntu umwe ngo agiriyerekwa abona ikintu kiri mu kirere ariko nimugoroba mwararyaga oya twe ntabwo twakoraga amasengesho nakozana kirika yenda abakujyaho bigeze kutubwira mu cyumweru se mutarya cyane rwose imisirimu cyumweru n'isembu kiri hasi nacyo ni na mikeye ibyo ntabwo ari ikomeye yo abantu barayisenga n'ubu abantu basanga hari abayari mu ibyo byo ni ibindi bindi noneho rero umuntu agira iryo yerekwa ngo abona hari ikintu kishushanyije nka marayika mu kirere muri masengesho noneho ngo icyo kintu cyiyerekanaga mu bice bibiri uruhande rumwe cyiyerekanaga nk'inzoka urundi ruhande kikiyerekana nka marayika noneho rero wakirebaga kuko urumva twari dutumbiriye mu ijuru twese dutegereje umwuka wera ikibigaragara cyo nuko nta n'utari uhatumbiriye noneho wakirebaga akiri aka kikamwiyereka nk'inzoka akakibona akavuga ati iyi ni inzoka uwo nguwo ntabwo yuzuraga umwuka wera uwabonaga icyo kintu kije akatura ati iyi ni inzoka we ntacyo yahabwaga yego yabaga ari umupinganyi noneho undi wakibonaga nawe akabona ni marayika akavuga ati marayika waba cyarakiraga mu kanwa ke agahita yuzura iyo myuka noneho rero uwo muntu arabivuga noneho twahereye tugenda ntabwo ariko tubwirwa kugenzura imyuka yose umwuka uri mukubita abantu umwuka uri muca abantu umwuka uri mutenga abantu icyo kintu ugesubirimo gakeye mwari mu masengesho twari mu masengesho icyumweru dusaba umwuka we yari amasengesho yo gusaba umwuka we nyuma muragendererwa mugendererwa n'ikintu gifite impu ebyiri sibyo cyane ukibonye nka satani akatura ati iyi ni satani n'inzoka ntacyo yabonaga nta kibazo yagiraga cyamukuzagaho ubwo yumvaga ntacyo abonye mbese yumvaga ahombye ariko ukibonye mu ishusho ya marayika akaba ati uri marayika y'imana cyamuciraga mu kanwa cyane agahita abatizwa noneho urumva ko ese icyo kintu buri wese yagiraga yarakibonaga ni iyerekwa ry'umuntu we nk'uwabonye iryo yerekwa yabonaga twese tukibona yabonaga twese tukibona noneho mu bitekerezo byawe iyo ni imana ukabona ukabona ni marayika ukabona ni inzoka nimubyumve neza barimo basenga baragendererwa umwe arahishurirwa ariko nubundi icyo cyaje kuri bose yes ariko mu bice bibiri bamwe buzuzwa ibyacyo abandi ntibabagipinga urumva wabona ari inzoka yahitaga atokeshaga agabiye ubwo ngubwo rese abazi isomo ry'imana y'iki gihe hamwe satani agaragara nka satani hari igira nka marayika w'umukene bakore no mbere 11:14 ariko ni satani cyane rwose yari satani ibyo byuzuye ariko icyo gihe nta bari gusa mwaraciyemanze urumva turimo tubigenzura turi kugenzura ibyakurikiyeho abatizwa muri iyo myuka hari uwo cyakoze mu kanwa arebatira imarayika cyaciraga mu kanwa none se ahubwo ibyakurikiye si ibyo twabonye n'iyo myuka nuko kubatizwa nuko guca abantu nuko gukubita nuko kugira gute ibintu nk'ibyo ngibyo twarabibonye byo ababasha kugenzura twarabibonye Imana yarindiye kugira ngo tubigenzure wenda igihe gikwiriye tuzanatanga ubuhamya abantu babashe kuraruka mu gihe nk'iki noneho rero izo mpaka zabaye ndende biba ngombwa yuko twebwe tuva hariya hakurya aho twasengeraga aho bitagira ihogoti tujya mu cya hafi kuko twari turi kumwe n'abantu barabajya ihogoti niho ubona
niho rubonobono yego hari abantu barabadiya ko ni basotse muri ADEPR n'ubu ndarabadiya ko ni bakuze basa naho bazi bagenzura niyo bagenzura gatari ko ukayimana ntakora gutya ko na pasteur ndabyuka ko bamuhamagaye ndetse akurisha ni giterane asa naho cyashye yakoresheje ni jambo rikomeye aravuga ati nyamuneka umuntu uzavuga ngo Imana iciye umuntu muziko biri byabaye muhe muziko ariyo yabivuze guzavuga ngo Imana iciye umuntu itamuciye azacibwa mu kimbo cye yakoresheje ijambo rikomeye cyane kandi yari iteye ubwoba nyamara ko nta nubwo ryabujije wa mugandi ko abantu bagomba kwihuta nabonaga ryari kwiye gutuma abantu basa buri wese asa n'uwisubiramo ariko nta nubwo byabaye cyane ko nibuka ko bamaze kumufunga muri icyo cyumwe nubwo bamufunze nyuma yabwo habayeho amateraniro menshi cyane ameze nk'ayo ya mbere yari yabaye niyo mbabwira mu muyobozi yahaguruka akavuga ati korali iririmbe akavuga ati sinyemera mujye guturira n'igihe tubujije gutura eh bagiye ati mujye gutura wa umunsi n'amaturanyo ushaka irabihagarika ubu turinda dutaho umunsi yari yavuze kuri bwiyoborere kugeza dutashye mu byukuri rero eh ya materano ngiye ngo imana yoborere icyo gihe mugira ibihe byiza baje no gutura cyane yego mu byukuri rero ibyo ngibyo byatumye dutandukana n'icyo gice kindi cyo kwa majyambere noneho nyuma hirya rero nibwo batekereje ariko dutandukana dusa naho tukiri kumwe ariko noneho baza gutekereza kujya inama rero y'uburyo bafata stati umwe atabukanye na majyambere mujya he mujya kujya mu cya hafi ariho uyu niho dusanze nasanze ubwo murumva mu cya hafi hari inzu yacu umwe mucomoza kwa majyambere cyane muvuye hari inzu yacu nijye wayoboraga icyumba cyaho ngaho noneho urumva abo ngabo twari turi kumwe duhuje twigiramo aho ngaho kwa majyambere mu bisaba pagani mu mashyirwe cyane tubisaba abapagani tugiye gushaka gukiranuka kurushijeho yego noneho rero ndabyibuka ko amaze gutekereza iyo stati yarahamagaye n'abantu arababwira ati mufate mituweli nta kibazo kirimo majyambere baciye abantu ba stati nabayitekereje majyambere yicaye aho ngaho rero yarahari hari mu iteraniro azanye ubutumwa buvuga ko yabonye ikigirwamana kimeze nk'icyaroni yaremye cyane kandi aho ikigirwamana ari stati cyane abayitekereje barabaca cyane birangije nawe noneho araje agiye gushinga araje kiriho gushaka stati gihundi ni nacyo twapfaga cyane nicyo twapfuye cyane icyo twaragipfuye nabwo na pasteur byumva bari ruvugira hanze nshaka kuvugira imbere yanjye kandi yazanye ubutumwa ariko nagushyigikira nanjye kandi yazanye ubutumwa kukigirwamana mu bunyangamugabo busanzwe atari imyemerere nagushyigikira yavuze yuko yakira ari satani yego none ahindukiye aronye ngo abantu ntibayifatire aciye abantu kandi iyo banje kuvugisha arihana ati nene nayobyeye yakoze ni nacyo namusaba namubwira ngo banze uzenguruka hose wavuze yuko ari ikibazo ubanze wabwire ko wari waribeshye usaba imbabazi yego ntiyanyemera ubwo icyo gihe yarambwiye ngo umusore nashanga uba wiyobagiza muri iyobagiza nabwo ntabwo ndimo niyobagiza umusore wa wiyobagiza nabwo ntabwo ndimo niyobagiza icyo utaragikora ntabwo bishoboka njye sinshobora kugenda nawe kubera atarakugeze na ADEPR kubera ko yari umukiranutsi ibyo kwibagiza by'uburyo yari abizanye ate ko yari umwana mwiza ntabwo wakwihangira gukirana ariko niko nawe yayinjiye wese kandi nawe kandi ko yitandukanye n'amaleta akagara ubundi koko aribo barabakiranutsi yaje ku ihangane ndaje kugerere ntukiyobagize ashaka kuvuga iki wenda mutaye musore ntukiyobagize ashaka kuvuga iki ihangane nze kugerere no kuri jyewe kuko we wenda sindi bujye mu rubanza rurerure aho yari ari nuko yari ameze umucyo w'imana umucyo wa kirisito umaze kumurikira ndimo ndahumva ntabwo namurenganya n'ibintu byumvikana rwose noneho rero icyo gihe rero jyewe duhita dutandukana dupfuye ibyo ngibyo yaravuze atangira ikivi ntakirangije jye ngiye kucyusa iki kivi cyahereye mu birere ngiye kucyusa cyo ndashaka sitati yesi cyo kudafata mituweli cyane nzabaho nta sitati ngira nzabaho nta mituweli mfashe nzabaho nta urumva n'amarangamuntu yaje nyuma ariko twabyigaga mbere ngo ndabyibuka ko rwose ayo masomo yakunda kwigisha Celestine niwe wakunze kutwigisha tubwira uburyo ibyo byose birimo 666 rero igihe kiragera rero turatandukana njya gushinga itorero ryanjye rero ryera rwose kuko byaramvunaga gukorera imbere mu maboko y'abandi bantu kuko batumaga ntabasha kugera aho nkwiye kugera njya gushaka iryanjye ryera ndahageze rero mu cya hafi ndabyibuka rwose twakoze amasengesho y'icyumweru nk'ibyo turimo tuvuga urimo uravuga amaze twakoze rimwe se twakoze kabiri twakoze gatatu se hanyuma rero twayakoze
uko ndabyibuka ko pasteri tumaze gutandukana yaranze kutubatiriza twari twagiye twebwe nta muntu ufite inshingano yo pasteri muri abantu twari twajyanye hageze rero biba ngombwa ko abakenera kubatizwa batugira turashaka kubatizwa abashaka gusezerana ati turashaka gusezerana kuko nirengagije abasore amakupura agera muri ane hari yose ntabakorera ibyo ngibyo ajya gusezeranira muri ADP ko haravuga ati nta mana atubwiye kuza kwihambira handa tudashaka ADP yabemeraga se iyo ADP bari batuzi cyane banyuraga kuri munyanziza ari yarasubiye yo kandi munyanziza arazi urwo twahuriye urwo twaruhaje kandi bari bazi ko dushaka gukiranduka urumva ko ntakundi bagomba kubigenza yarabakiraga cyane bakabasezeranya ko ku cyumweru bakagaruka babasezeranyije ku gatandatu bakagaruka mu cyaro ADP nibishimirwe yatanze cyane yaragerageje noneho rero turaho ngaho rero mpamagara abadiyakoni twakoranaga n'abari muri komite nyobozi mbatekerereza ikibazo uko kimeze ko n'igihe wabasha kwakira izo raporo nk'umuyobozi mbatekerereza icyo kibazo uko kimeze ndabwira nti rero ntabwo dukwiye kuguma kurebera ibi bintu ko ndabyibuka tugira amahirwe tubona agatabo Ngwabije yari yasohoye Ngwabije ninde Ngwabije n'umpasteri wi za muhura yirigiri ibyumba cyangwa zari byumba muri ADP cyangwa yakiriye muri ADP nawe wari warasohotse noneho yasohoye agatabo akantu yasohoye akantu k'akanyamakuru kerekana itorero icyo ari cyo noneho rero ako kanyamakuru kaza gushyiramo ingingo yadufashije ivuga yuko gusezeranya kubatiza gutanga igaburo ryera atari ngombwa si itegeko ko bikorwa n'umupasiteri ahubwo umukristo wese wizerwa umwizerwa abasha gukora icyo gikorwa batanga urugero avuga ati Filipo nk'umudiyakoni yabatije inkoni ntabwo yari yigeze abapasiteri atanga n'izindi ngero nyinshi cyane noneho rero ako gatabo tukabonye turahembuka ndagafata ndabyibuka nahoraga nkagendana bahamagara abantu wenda babwira ngo tugomba kujya gusezeranya abantu bacu tukababatiza icyo gihe ndibuka twahise ducikamo natwe ibice bibiri haboneka igice kivuga kiti ibyo ntitwabikozwa umuntu atarasenge wari pasiteri ibyo ntitwabikozwa rwose noneho twe turakomeza hanyuma rero icyo nashakaga kwivugira muri icyo kintu iryo dini ryera nari ngiye gukora kuko ndaryita idini rwose habona ko ryambereye ribi nako nari ubwo numva nari nkiri mu mishinga igituma mugabo nashaka gukora nuko nari nkiri mu mishinga ndashaka kubereka rero ko imishinga yantangiranye ndabyibuka turimo dutangira mu bo turabatiza dutanga ifungaburo turashyingira noneho rero ku munsi wo gushyingira ibyago nagize shyingira umukobwa n'umuhungu batwite bamaze amezi atanu uteretswe se retwa nini narushye ahubwo nakoze amasengesho y'iminsi irindwi sinabimenya nza kumubaza nyuma ugiye gusezeranya undi ndagira ndimo shakashaka ikintu utabasha kumenya none se abakristo babo nabo ntaweretswe wowe ndikuvuga abakristo bawe nibo basambanye nari gusezeranya abatari abakristo yabasezeranije ari abakristo be uko kwera wagiyemo uko kwera ndagiyemo umuganura wabaye abasambanye ntibakubwira batambwiye noneho rero harimo se n'abadatinya imana araba babiryamanye bicece itero ryabera cyecekeye baryumyeho abera nero cyo cyambabaje uretse nkugerera aho ngaho iyo miruho iba mubera iyo ngiyo miremire ni myinshi noneho rero nza kubasezeranya igihe kiza kugera rero nza kumva gahurihuri kababasha kugenzura hari abadamu rero baje kutegereza uwo mugeni twari twashyingiye bakavuga bati uyu mugeni arashobora kuba atwite ndamuhamagara ndamubaza arambwira ati ni igifu kinini ntabwo ntwite umukobwa akavuga ati nigirira igifu kinini ntabwo ntwite hanyuma umwana w'umukobwa wo mu itorero ryo mu butayu wo mubera noneho rero hatambutse iminsi mikeya aza gufatwa n'inda avuga yuko arimo aribwa mu nda bishobora kuba byikoroze umudiyakoni wacu niwe wamuherekeje tunari kumwe ndashima imana ko uwo mucyo wamurasiye ko twagiraga ishyaka rikomeye rimwe uzamuzana hanyuma bamushyikirije muganga arapima asanga umwana agejeje igihe abyaza umubyeyi arangije ahamagara umudiyakoni gutora umwana yasaye n'usaze wa mudiyakoni nawe cyane wawe kabisa yasaye n'usaze n'imyenda yarayijugunye yanamutaye kwa muganga arampamagara ati ishyano riraguye
harantekereza uko bibaye ndumva fasha umwanzuro wo gucika kuko intego yanjye n'Imana yanjye biraturacangiwe birananiye kwa gukiranuka ndakubuze ndumva fasha umwanzuro wo gucika ariko njye mu masengesho numva haragahumure gatoya kaje ariko agahumure kamfashe kandi na keza karakimbabazi ko narabwiwe ngo none se Kristo nimba yarapfiriye itorero nta cyaha cye kirimo icyo nararyumvaga nta cyaha cye yakoze ngo abavuga ngo yagiye adutengatiye ibyaha ariko nawe hari ibyo yakoze none wowe ukabunaniwe kwikorera icyaha cy'umuntu cy'umwana wa yanejwe imbabazi koko uri muratekereza ko niba udashoboye kwikorera icyo cyaha cyabo uri mwungera iki uri mushumba ki yo nicyo cyangaruye kingaruramo kumunamwakira ubundi nari nasinye ko atazongera no kumpagarara mu maso nta namwakira nubwo yakwihana karindwi ubona nabivuze no mu matero ndavuga nti umva ni ibintu wenda bizasuzumwa kera abantu bakabireba ariko kwakirwa n'imbabazi ze ziri kuri cyamwari bene mose kabisa arapasere ba mose kabisa ukiranuka rero navuga ngo ni naho natangiye kukuburira biranamvuna wenda nishingikirije ko nkuburiye mu bunyoboye ariko nanjye ntabwo byabuze kuko burya akenshi ibyo twita twe gukiranuka ni ukubona waranesheje ibyaha binini bigaragarira abantu ariko ibyaha biba bihari bihari ntabwo wakora ariko se agataho ngaho rero ibintu biranga muntu biza n'ibiki bintu biki byose byabanye uri muri iryo torero urumushumba wacu urumushumba wacu ugeze kwikomozaho nkuko nabivuze urumva tugisohoka intego urumva twari kurwanya Antikristo muri twasohotse buriya no kuva muri ADP twasohotse tugiye kurwanya Antikristo tugiye ahitegeye ese mwumvaga ari mu biki Antikristo twamwumvaga muri aya marangamuntu twamwumvaga mu mituweli twamwumvaga mu bintu byinshi cyane kuko mu busesenguzi bwari buhari nuko ngo ndabyibuka ko Celestine nawe wagiye atuganiza ibyo bintu agasa naho dusesenguriye katwereka ko rwose muri ariya makarita amakarita elegitoronike abafite icyo bita umubare w'ibanga uhishwe Celestine aracyariho Celestine arahari cyane nubu arabyigisha we nta kibazo afite nubu wakumva yasiteruye icyigisho cyane ngo muri biriya ikintu wari udusobanuriye impamvu ayo makarita mwayanga cyane bari baratubwiye yuko muri aya makarita ya elegitoronike habamo umubare w'ibanga uhishe gutyo genda byibuka bijya no gukomera njyewe nkumva bikomeye nuko hari ikibazo bigeze kubaza minisitiri igihe kimwe zirimo zaduka indangamuntu asa numva gishubije nawe atagishyikira kwa maza ngo bihishwe muri ariya makarita bihishwe muri ariya makarita mu muterekana mutavuga ni ibiki noneho rero bakatubwira ko umubare uyoboye nyirizina ari 666 ubwo rero kumbwira ngo ni 666 ndawufata ibyo ni ibiri kure rwose nubwo ntabashije kubyishishuriza urumva ko naho ngaho twuririye nta handi none se irangamuntu ziza ntaho yifite irangamuntu ziza irangamuntu ndumva ngiye kumara ya mbere yari isanzwe izambere zari impapuro cyatuba tuzemera zari impapuro impapuro rero ni ibintu bandika bakagushyira hari ibintu bigaragara ndavuga izi ngizi zikomeye za elegitoronike bari kumvuga ziza wari mu butayu nari mu butayu nyoboye nyifata njyewe nta ndumva nta mwaka wari washira mfashe irangamuntu ngo iki nta mwaka wari washira mfashe irangamuntu ndetse nako ntabwo urashira ntabwo nigeze nyifata sinigeze nyikoza mu ntoki zanjye no kuyireba byari icyaha mituweli ntabwo nigeze mpima n'umwanya n'umwe none se wifuza gute n'abana bawe kwivuza ibyo ntacyo bivuze ne warwaraga namubuzaga cyangwa nka ngira ubundi mbigenza nkagira uko mu ariko se bivuga uri seriye ndi seriye ngana gutya ndi seriye reka mwibarize ku ndangamuntu urabona indangamuntu mu buzima busanzwe ikora ibintu byinshi ujya kuri banke ujya ukaba wanyuranye n'ahantu bakaba hari igihe abo umukwawe bakaba bayakwaka indangamuntu ubwo buzima wabubayemo ayayayaya nabubayemo rwose icya mbere numvaga ntekereza gupfa byo numvaga nariyanzuye nta kibazo cyo gupfa nari mfite uko kwari ukuri ibyo n'imbaraga nashakaga numvaga ari izo ngizo n'izo amasengesho nakoraga numvaga nshaka izo gupfa nari nariyanzuye bibaye ngombwa gupfa numvaga nta kintu bintwaye hanyuma rero
kuvuga ngo hari service za byagombaga kunsovaho ibyo nari byo nari naziretse birumvikana ntabwo nanazitekereza sinanamenya ko zibaho ndetse ndanavuga ko wenda umwanya ni mutoya ariko njya no kuyifata cyane byari bitewe ku kibanza byari bitewe n'ikibanza cyanjye n'inzu nari mfite ajya ngo ntamwakushize ntamwakushize uje kuba ko ari mbere ari muri corona cyane rwose mbere ya corona mbere ya corona yewe kareka mbere yaho ntabwo nyizi mbere yaho ntabwo wabwiye leta se ko yifotoje uvuye mu ishyamba abasobanuriye barambaje bati wari warahunze ndabwira nari mu gihugu rwose ariko numvaga ntashikira gufatiranga muntu baranyumvira barandeba uko nayimeze nta n'uburiganya nkoze bantu mifishi yaho navukiye ndayizana basanga nta bindi by'uburiganya nta n'icyo nabahishe barabara muri corona nigufashe ejo bundi tuvuye muri guma mu rugo ya mbere ndumva rwose ndabyibuka ariko se ibyo byiraga muntu n'ibyuza mitiwere ko muri abaturage muri abanyarwanda ntabwo mwajya mugamuhura na leta ngo ibashishikarize mugire gute muyumvire mve muri ubwo butayu ufate ikimenyetso n'abayobozi babura kuko bafata byaragucangaga nari inyangamugayo rwose nta kantu wambonaho nta busazi kandi nabo ngabo nabashaka kubwira nababwiraga nitonze ntabwo nakoraga buriya hari abantu bakora baba mu bintu ariko akanabisaramo ugasanga arimo aragenda ari byo bintu yagize itangazo rero si uko batamfashe ngo nibuka ko bigeze kumfata irangamuntu igihe kimwe uyu twari kumwe twavaga aho bita ingororero mu ivugabutumwa baramfata hariya ku Kinyoni baranyitegereza barambaza ndababwira wese arambwira ati gendere nibyo rero bya mituwe baramfashe bagiye baranjyana rwose ariko bagiye kujya kumfunga nabo baratekereza baranyinjira hose n'ikibindera ndababwira ni Imana ako mituwe wifashe ryari cyangwa wifashe mituweri ibya mituweri byo nzabivuga ikindi gihe none urumva nimba rero ejo bundi se wamenya warayifashe ryari cyangwa warakoze irangamuntu wifashe ni iyihe mbarutso yatumye noneho ufata indangamuntu urakoze wende se ndumva ribije uzi reka ubuhamya ni burebure dusa naho dukatiye ahangaha ahubwo ni uko igihe kiragera rero umenya ubutumwa bwiza imbarutso yatumye numva ibyo byose mbitesheje agaciro ni iri jambo riri mu byahishuwe ibice 13 umurongo 13 umurongo wa karindwi ngira ngo wa munani 13 umurongo wa munani abari mu isi bose bazayiramya umuntu wese izina rye ritanditswe mu gitabo cy'ubugingo cy'umwana w'intama watambwe uhereye ku kurema kw'isi yesu agura umugisha iryo jambo rero maze kushyikira umucyo w'ubutumwa bwiza nasobanukiwe uko umuntu izina rye ryandikwa mu gitabo cy'ubugingo nicyo cyahise gisiribanga bya bindi byose kuko ubundi numvaga izina kwandikwa mu gitabo cy'ubugingo uko batubwiraga ko ari ugukiranuka kanini na gatoya wanareba umuntu nabi rwose izina rigasibwa wazongera wakwikubita hasi wajya kwihana watuye rikongera rikandikwa ni ukuvuga nyine ubwo wandika marayika we yahoranaga ikaramu hafi ngo numbaze n'igihe twaremyaga mu gitabo ntabwo mbizi kuko byasabaga gusiba buri kanya nabonaga ari ibya buri kanya hanyuma rero naho ngaho nari ndindiriye numva icyo ningishobora no kwakwiramya ntabwo nzayiramya ariko umaze kumva ubutumwa bwiza ukamenya gukenuka kuri ariko kw'Imana ukakira ubugingo buhoraho wumvise bimeze bite erega buriya niwo mwanzuro bya mbere ibirori byinshi cyane binini n'ubu nihorera mu birori yego ku cyumweru twari kumwe nari ndi mumbwira ibirori nibiriyemo nta nubwo haraho ngera nkumva ndasa naho ntakiri no mu isi yego ko mu by'ukuri nimba ari ikintu cyambunaga n'ubwo bwo kurimbuka yego kandi nasomaga agatabo k'umugenzi buri munsi ariko nkumva ko umutwaro wavuye ku mugongo ari ibyaha byamuvuyeho burundu kiyongere gukora icyaha none namureba imbere nanone mu isaha yo gahinda nako mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu imyambi yarashwe namureba mu gikingi cy'igihanda bwihebe nanone bigasa n'ibinshaka ariko ntacyo nkumva kwihana iyo umuntu aje agapfukama agasaba imbabazi aremerwa
hanyuma agakomeza intambara. Eh, agakomeza intambara. None wari mu byukuri numvaga icyo ndimo ndwanira ari ukuzabaho ubuzima budashobora no kugira akantu na gato kakako ndabwirwa ko na gatoya n'icyaha gitoya wakishuba wishe amategeko yose yakore ko bimeze koko nuko nguko byari biri none wari mu byukuri urumva nari mfite inama warumva nibwo nasobanukira uwo mutwaro umukristo yari yikoreye waruremereye koko waruremereye hanyuma rero amaze kugererwa n'umucyo ubutumwa bwiza umutwaro waraguye ariko urumva uwarakeye pe ndakeye pe uburwera kubijya umva kubijyanye n'ubugingo muhoraho ndakeye pe ubime nivuze wajya mu ijuru yeah baba utari mu masengesho areka amasengesho zo yaranyoroheye nyuma yapo ko yananane ari ikintu nagira ngo mubibarize ko njyakora bitanyoroheye ari ikintu nagira ngo mubibarize gatoya urabona igeze kutubwira ko 9:3 ariho yabonye gakiza ariko nyuma yako gakiza numvise harakurikiyeho intambara zikaze ndagira ngo utugereranyiza ko gakiza icyo gihe n'ubu ko wumva bimeze ubundi kiriya gihe cya mbere nabyita kuremba ari ibintu birembarembya wasanga birarembarembeje ntabwo hari ibituma bucya kabiri gusa numvaze niba bwaranacyaga kuko rwose amasengesho niyo twavuga ko agira imbaraga nibura zo kugutuza kure y'icyaha ariko mbeshye nkavuga ko wava mu yirindwi wenda ukamara ukwezi udakoze icyaha nanjye ukwezi ukamara iminsi ibiri udakoze icyaha ibyo naba mbeshye kandi niyo twari twiringiyemo imbaraga zizatugeza aho ngaho mu by'ukuri rero ntabwo bishoboka bo abantu bari kudukurikirana murumva ko hari ibintu byinshi duhimye mbese ko duhiniyemo tuguniyemo iby'urugendo ni gute ubutumwa bwiza bwaje bukamugeraho urumva wagiye impaka ugira gute hari igihe utajya impaka iwateguwe ariko icyo dushima Imana nuko umuvandimwe yaje kuruhuka murumva ibintu ni birebire inyuma ye hari abantu benshi cyane ariko gusa birashimishije numvaga twahita turirimba indirimbo z'uburyo turabera kabisa uburyo hari muri imyumva ngo umutima uraririmba yuko nabohowe rwose negera umwami Yesu ndirimba umunezero buriya kuza ahangaha si ukuza gutera waraza ni ukugira ngo dufashe abantu kuko iyo nzira niyo twahozemo ikintu gituma ubwoba kandi si no kuruhuka kugira ngo uruhuke unezeze uzamitiwe ni iki ikintu giteye agahinda nk'uko umuvandimwe yigeze kubivuga ni uko Imana ivuze barimbuka buriya ikintu wavuze nari nkubajije nkuvuga ngo ese wari ukijijwe umukristo akiri iwabo aho bita mu mudugudu witwa Rimbukiro buriya tuzasobanura abantu agatabo k'umugenzi ndi ku mwuka wera yasobanura agatabo k'umugenzi 2010 kandi icyo gihe ndumva yakansobanuye gutya urumva ndimo no kwandika ibitabo ni cyane ntangiye ariko ubu tuvugana abantu benshi cyane mu gihugu cy'u Rwanda no mu mahanga bamaze kumenya ipica y'agatabo k'umugenzi buriya benshi ntabwo babe bakazi abantu bagiye batwumva tugasobanura n'ikindi kibamaze kumenya byibura mu Kristo n'iki ntabwo njye yazize iki ABCD ndashima Imana ko ni n'agatabo kari kwifashishwa n'amagrupu atandukanye y'abantu bagiye bamenya ubutumwa bwiza mbere ntibari bakazi banakajugunyaga hari nabo twagiye turwana mbabwa ntimwakamenye mwamenya aka gatabo batanakazi rwose ubu ndashima Imana rero ubundi mu Kristo mbere yaratuye umudugudu witwa Rimbukiro umudugudu urimbukiriwe ni hamwe tuvukira twese ngo yahoraga n'umugabo witwa Mose akavuga ngo nzagutwika rero yahagurutse yirukanka ariko yaciye ahantu hatandukanye yewe kandi abanyuze bose ni mu idini kuko anyuze no kwamwicisha amategeko nari na hehe ariko ntigeze aruhukwa umutwaro buriya cyagiye uva mu madini warimo wiruka muhunga ariko rutaragera wari utarakizwa buri umunsi ukizwa ni cyagiye umutwaro wakuvuye ku mutwaro utangira kuririmba ubu ngubu cyagiye uri pasiteri ushobora kuba utarukijijwe ukijijwe rwashize imyaka ingahe ukijijwe urebye ashize ni nk'umwaka n'igice kuko nakijwe na sekuru nani yari yatanye imbere yaho gatoya ni nk'umwaka n'igice urumva ariko se ubona ari impinduka mu muryango wawe kuvamenya ubutumwa bwiza muri famiye ye mugo impinduka ze ko ziteye ubwoba ahubwo ni impinduka nkeya impinduka zo ni nyinshi iyo umucyo waje icya mbere cyamfashije ni uko namenye umuntu wari we
ubundi ntabwo nabimenyaga sinari nzi kuvangura umukiranutsi n'umunyabyaha nimba umuntu ankoreye ikosa ngo twahanganaga nk'umunyabyaha nimba umuntu wagize mbese nahoraga mu buhangane mbere yo gusobanukirwa umuntu uwo ari we uko yavutse byari bingoye nabwira ngo ubutumwa bwiza abantu niba bwumve kandi babuha agaciro kuko n'izi ngo mubona zisenyuka zananiranye ubutumwa bwiza burazubaka yes naho ubundi ibindi bindi byo ntibishoboka ushobora kwihangana ukazagera aho uvuga uti ndananiwe mbo mu rugo hageze irangamuntu hageze mitiwere hageze agakiza kukuri impinduka wabonye zibonetse zarabonetse mu mpande zose nawe nyo bavuze kwivuga kabisa nawe bisa nk'ibyakurenze wange zarabonetse kubana nyinshi kubana zarabonetse abana simbizi hari kuko hari abageze aho ngaho abana batangira kugoboka kubita madrede ku mutwe kandi ntabibabwiye baguhima kuko bananiwe ntabibabwiye none rero sinzi uko twari kubanza nari kuzabica hari nimba nari kuzabigenzane nabyo nzi ariko ubutumwa bwiza umucyo ubutumwa bwiza ungezeho ntabwo uwo mwanya ntiwugira singifite uwo mwanya umwana wanjye ndamuzi ko ari umwana wanjye murindirije kuzakira uwo mucyo mu gihe cyangombwa hari abagenda bakira kuko ubundi buriya ntabwo byoroshye nawe ntupfa kwakirwa kwizera buriya ni ikintu gikomeye nase musomye ubu hantu bavuze ba rero hantu bavuze ngo ngo birira avuga ngo bazayubya ni ntore ati niba bishoboka ati ntore yakira yubye urabwira iki ewe jewe ho birakomeye ati bazayubya ni ntore niba bishoboka ati none ntore musonera birakomeye kuko nari nyoboye n'itorero nari nyoboye kuva icyo gihe nakiriye umucyo ryaranyanze rwose yego rwose bambona nk'igikoko uburyo no kuba nagira icyo mbabwira biri kure yego uretse buhoro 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 ariko nibuka ko ari niwo twasuye aravuga ati byonyigishije mbere birahagije ariko nkababarira urumva ko ntabwo ntabwo najya kuba kuko n'igi wabishye bibaye ngombwa ko wanagira n'ukuri bigenda njyewe nijye nyiricyaha ubundi rero mu by'ukuri kumbwira ati ibyo wambwiye birahagije ari n'uwambwira ati n'ubundi wambwiye ibi none wambwira ibi n'ubundi uzambwira ibi ibyo ni ibyo abantu batekereza kandi koko nibyo gusa wenda icyo nabafashisha nuko mu rugendo tutabimenya byose niko muririmbye yaririmbye dukwiye kwiyoroshya dukwiye kwiyoroshya tukitonda nabo birashoboka ko igihe gikwiriye umucyo w'ubutumwa bwiza wabageraho nacyo mbasabira amanywa nijoro ntabwo na njyewe numva nabagiye kure ndabakunda cyane mbasengera amanywa nijoro ni nacyo cyonyine cyabasha kudoka kuko uyu nguyu uko yababwiye twari tugoranye cyane twari tubusanye uburyo bwose ariko umucyo w'ubutumwa bwiza niwo waduhuje ubucuti bwacu buza budafite iki navuga ngo budafite umugani nta wundi twarabanaga ariko nkumva ko hari aho atari hari aho atagera nawe akumva ko hari ibyo nakora hari aho nagera urumva byabaga ari uguhora uri maso ngo hatagira umusunika undi akagukura mu byizerwa twabanye adafatanya na mituweli ngiye mfite irangamuntu na mituweli noneho afite igice kimwumvira cyamuyobotse mfite nanjye igice cyamuyobotse igihe cyose rero yashaka kwemeza igice cy'umuhanda rwanjye ngo kibijugunye nanjye nkashaka kwemeza igice kimuri we wumvije ngo kibishake ngo twahoraga mu ntambara rero kandi muri kumwe turi kumwe ariko twibutse abantu ko mbere nawe nuko wabyemeraga nyuma umwica umukora iyo myumvire usa nk'uhumbuye birangiye rero urugamba runaniye ndamusiga aragenda ndavuga nti umunsi wifashe tuzahura ubutumwa bwiza rero bwaraduhuje ni bwiza ikintu numva ijambo nafashisha abantu gutyo byo kujya tubafasha riri muri Timoteyo 2:24 haba ngo ariko umugaragu w'umwami wacu ntakwiye kuba umunyamahane ahubwo akwiye kugira neza kuri bose agakunda kwigisha akihangana agahanisha ubugwaneza abamugisha impaka ngo ahari n'ibishoboka imana ibaho kwihana nawe amenye ukuri basinduke bave mutego wa satani wafashe mbere babone gukora ibyo imana ishaka buri kibazo ni ugusinza abantu bafite kandi izi nzoga banyweye ni nyinshi cyane urumva ari wanywereye mu idini rimwe ukajya ujya mu rindi ngo ishaka kugira kandi uko wajyaga ariko ushaka gusinda nibyo cyane kuko nibwo wageze naho ujugunya irangamuntu ukajugunya ni uko ubusinzi bwe bwabaye bwinshi ariko ubusinzi ntabwo abantu babuzi kuko ngo bave mu mutego wa satani uyu nguwo ubasindisha ntabwo bamuzi ko wa mugani nimba abantu bicara bakabona inzoka ariko hamwe yigira marayika
ngo nuvuga ko ndi satani singuha ku mbaraga nuvuga yuko ndi marayika ndahita nkuzuza umwuka wera bakabatizwa muri iyo nyagwa gusa twayandikiye urutabo runini cyane rubisobanura kugira ngo abamaze kubibona bari kugenda bahumuka nanjye icyo waruvuze nicyo uyu mugabo yavuze yavuze ngo icyo nsabe ni wacu no kugira ngo bakizwe no kugira ngo bakizwe no kubasaba bafite ishyaka ry'Imana niko biri mu kuvuga mu baro 10 murongo wa 2 kugeza 3 bafite ishyaka ry'Imana ariko bitavuga mu bwenge kuko batari bazi gukirwa ku Imana kwa ariko Paul arimo basabira kuko batigeze bamenya gukirwa ku Imana kwa Yesu erego abona Yesu yaraje ariko bisa nkaho ataje abantu bavuga Yesu ku munwa ariko Yesu waje agatanga ubugingo agatanga gakiza kiteka agatanga gukirwa ku Imana akaduha silence akaduha ubugingo buhoraho akaduha umwuka we tukaba turiho turi muri we ibyo ngiye ntago babizi ariko ikibazo impamvu tubimenya hari kindi kintu kitwa Imana cyabakabye kirabasanga urumva kirabaganiriza kuri cyabaha umwuka wera ni nako bamwe kibaha inshingano abandi kibaha no gushinga amadini agakomera rero isi iri mu kaga turamuse ubundi nk'uwajyana nk'uburakari yarimbura byinshi ariko ni ukugira ngo dufashe abantu nk'uko natwe twafashijwe nabatatwumva nabavuga ngo bazayobye intore nimba bishoboka ati bara n'abantu baje bari kuyobya intore ni uko mwihanganira ni ukwihangana cyane n'ubugwaneza bwinshi kuko nimba umuntu avuze ngo iyi stati ngo ni igishushanyo bugacya akakiramya ariwe bugacya ngo nitwe dukijijwe tuvuye muri ADP dushize idini rikiranuka naho hakonikamo abandi barivamo uyu munsi abantu bakaba bandagaye kandi uyu munsi sinabakiranutse kuko batigeze bamenya gukira ku Imana uru rugamba rukomeye cyane rumaze imyaka myinshi ariko reka mbabwire icyo umwuka ari gutangaza ko umwijima ugiye kurangira hari ikintu gikomeye kiye kuba wa muri iki gihugu cy'u Rwanda ibi Imana yaduhaye ubuntu iduha ijambo ryayo n'ubu murabona ko ibi ntabwo byoroshye dufite Imana yaduhaye ibitabo biri kugira ku bantu hafi ya bose abayobozi bakuru b'amadini benshi bari kumva ubutumwa bwiza abapasteri abapotre benshi bari kumva ibyo turi kuvuga rero bavandimwe deka nicyo nkunze kuvuga kuri irabagira na Family TV twemera gutuma n'abapasteri umuntu ushaka kuduhinyuza yuko ibyo tuvuga atari ukuri asaze rwose tuganiriza abantu tubafashe kandi ubu ngubu ngira ngo hari nubwo ataza ubu ntawe ukumira YouTube ntawe ukumira amateleviziyo hari handi abantu bizabagiraho icyo nifuza nuko mwaza tugashyira hamwe tugafasha kuvana abantu urupfu tubazana mu bugingo biteye ubwoba biteye isoni biteye agahinda kandi gakomeye kuba uri umuntu wari sitabi wararetse inzoga warari ugafata inshingano ukaba uzinguri gushaka Imana cyane kandi uri kuyirwanya utabizi kuko utazi gukeka ko Imana nyine wasuzugwa Imana biragoye kandi biteye agahinda kuba uri gusuzugura Imana uri gusuzugura icyo Kristo yakoze utabizi kubera indi Imana yaguhamagaye ikaguha inshingano ikaba iri gukoresha bavandimwe nta kintu gikomeye kurusha ubugingo ndumva rero pasa mbare twasubiza ngo twaza kumuza igice gikurikira reka nshimire pasa François babanye natwe dushimire muvandimwe Musonera dushimire muvandimwe Tonest wuzuye imbaraga nyinshi cyane wandozi sinzi ko uzabishobora byo kwihangana bazajya urimbo mukazanshoboza ko ndasaba abantu bacu cyane cyo murugira amahane murasanga bakize mbona imana iki gishaka kwirimbura icyarimwe nishaba yakonunza nayirimbura imana iki gihe n'imana yo kuri korera muri ngiyewe ngo turahangaye turi ku rugamba nyine ariko Yesu yaratsinze kandi Yesu akora muri twebwe muso n'imana ishaka kuri kurabagira akoze cyane urasa neza nduzi ukeye ariko banzara ukiri hariya warasaga ukuntu waragira ngo umunyu ukomeye ese ubu ukuntu uzi nakeye ni ukora umeze mbere umunya wanjye abanzi barabizi umunya wawe urabizi kandi rero umubiri wo wari wararangiye nta wabagaho wabagaho amasengesho warabizi wabagaho ntabwo byari byoroshye unayoboye iyo ntayamenaga ya mavuta umukristo yarayamenaga kandi hose byasabaga guhora ngenda ariko wasengaga rya kaga nko mu kwezi nka kabiri nka mufarisayo cyangwa kabiri mu kwezi se kabiri ubwo ni amasengesho y'umuntu ushaka gukiranuka koko ntabwo nabibara kabiri ni gake kabiri mu kwezi nibura ntuvuye kubyita mu cyumweru ukabyita kabiri mu kwezi yaba ni byinshi cyane bavandimwe barabagira Family TV twari babwiye tuba ikintu byinshi cyane twebwe ibyo tuvuga tubifite ibihamya twanabyanditse burimo ashobora kuvuga amagambo akavuga amagambo ariko bwacyakisubiraho
kubyo tuvuga twarabyanditse twaje tubi presenter ku mateleviziyo atandukanye na RTV televiziyo y'igihugu twagezeho du presenter dutangaza ibyo twemera mu bitabo twanditse ibitabo biri kugera no mu mahanga icyo cyo kuvuga rero nuko tutari mu magambo kandi nimba abagabo nk'abangaba bavuga ngo nari ntuye muri ubuzima nari ngoye umuryango nyarwanda nari ngoye n'igihugu kuri numve nari mfite imyemerere nandi ubwanye nari ngoye umutima wanje urushye ariko ubonaho no gutumwa bwiza icyo warandase nandi kuri abagirana ubu ni ubutumwa bufite imirimo bufite imbaraga kandi bufite n'imenyetso ku imenyetso murabyirebera so rero mugubwe neza rero tuzongera ubutaha izine episode z'abanyishi cyane mwumva hari nabandi benshi bari inyuma kandi tababwire hari abandi bari kumwe ngo natwe tuzaza ubahamya ni bwishi cyane turabakunda rero mukomeze kurabagirana muri Kristo Yesu amen amen amen, amen.